Inshuti bavandimwe bakunzi b'umurongo nyogezabutumwa wacu, Shalom, nimugire amahoro. Padiri Dominique uri hano i Roma. Tubahaye ikaze by'umwihariko muri uyu mwanya, tukaba twishimiye kwakira Eminence Cardinal Anoni Kambanda uri hano i Roma. Ni ibyishimo byinshi rero nyuma y'imirimo mitagatifu Kiliziya yari mazemo iminsi, tukaba twagiriwe ubuntu bugeretse ku bundi bwo guhura na Eminence. Tukaba tugira ngo rero yenda mbere yuko asubira mu butumwa muri Arkidiocese, ndetse muzi ko inshingano afite zitandukanye, kuba ayobora inama nkuru y'Episkopi Gatolika mu Rwanda, ubwabyo kuba ari kardinali, ni ukuvuga ngo dushobora kumubonera mu ndorerwamo zitandukanye z'ubutumwa. Tukaba rero tugira ngo tubanze tumwakire, hanyuma tugire ibyo tuganira nawe bifitanye isano n'imihango Kiliziya ririmo muri iyi minsi. Turabakiriye Eminence. Murakoze. Kiliziya ikubutse mu butumwa navuga butari bworoshye, ariko kandi turashimira Imana ko ubutumwa nyirizina bwo muri iyi minsi busa na buri kugana ku musozo. Tukaba rero tugira ngo tugire icyo tubaza mutuganirize, cyane cyane igifitanye isano n'ubutumwa mwari mumazemo iminsi. Nk'umukardinali kandi w'umunyarwanda, umukardinali wa mbere w'umunyarwanda, habaye amatora ya Papa Leoni wa 14. Twagira ngo dusangize icyo bivuze kuri mwebwe ubwanyu, kuri Kiliziya y'u Rwanda, kuba u Rwanda rwarasukiwe bwa mbere rugasurukirwa mu mateka muri ya Chapelle Sixtine. Ni ibintu kubyumva ubwacu bishobora kuba byararenze imitima ya benshi bakishima cyane, ariko ubwanyu turagira ngo bari mwebwe mugire icyo mubitubwiraho. Murakoze. Murakoze. Iyo Papa yitabye Imana, aba kardinali bose babatumaho. Muri rwego rero Papa Francisco yitabye Imana kuwa mbere wa Pasika, tunamuka muri Pasika, badutumaho. Naje kuwa kabiri nimugoroba, ngeri no kuwa gatatu. Iyo Papa yitabye Imana, abari bafite inshingano bose barahagarara, nta bubasha baba bagifite. Akaba Kiliziya isigara iyoborwa n'umukardinali uba waragenwe wita Kamerengo, akaba ari we ukomeza kuba umuhuzabikorwa w'ubuzima bwa buri munsi bwa Kiliziya no muri Vatikani. Akaba n'umukardinali mukuru Dekano, uba akuriye abandi mu myaka cyane cyane, ariko ugishoboye no gukora ababa bamuruta. Ariko we Kardinali Re Kamerengo ari Kardinali Farere. Batumiza inama rero kuva umunsi ukurikiyeho Papa yitabye Imana. Izo nama rero zigatangira bihuriyemo n'abakardinali bose, nibo baba basigaye ari bwo buyobozi bwa Kiliziya, bakagenda bafata ibyemezo, cyane cyane bahereye ku gutegura imihango yo gushyingura Papa, umunsi azashyingurwaho, nabura nyuma y'iminsi 6 hakabaho n'iminsi 9 yo kumusabira novendial. Ubwo rero ni muri urwo rwego inama yemeje ko azashyingurwa kuri 26 Mata. Hanyuma guhera uwo munsi iminsi 9 yo kumusabira ikarangira ku cyumweru tariki 5. Noneho hagakurikiraho rero kwemeza itariki conclave, ariyo nama y'amatora, aho noneho abatora bari abakardinali bari bafite imyaka iri hasi ya 80. Mu bakardinali 252 bariho, harimo abakuru cyane batagishobora kugenda, batashoboye kuza,
bashaje cyane cyangwa abarwayi, abagomba gutora abari munsi ya 80 ni 135, ariko babiri nanone bari barwaye bashoboye kuza, ari muri wa Kenya, uwa Kenya n'uwo muri Espagne. Espagne wa Valencia. Si. Ntabwo kubera impamvu z'uburwayi ntibashoboye kuza. Iyo barwaye ntabwo bashobora kohereza nk'ibitekerezo byabo yenda ku buryo bw'ikoranabuhanga. Yasindagiye akaza hafi nabura y'ahabera amatora muri Chapelle Sistine. Icyo gihe nibwo nawe atora, bohereza intumwa agatora, bakazana itora rye bakabarira hamwe n'abandi. Hari ubu byashoboye kubaho muri aya matora? Twese twari turi, hari abakuze bagenderaga mu kagare nka babiri bacungaga mu kagare ariko bakiyizira cyangwa se bari ku mbago. Imyaka 79 harimo benshi baba bamaze gukura. Eminence, izi nama zitwa ari Congregation Generale, akenshi abakristu bitewe ko amatora ya papa aba gake gashoboka, yenda usanga benshi, yenda nkanjye namenye mutagatifu Papa Yohani Pawulo wa kabiri, navuga ko Papa Benedict wa 16 nawe naramumenye, ariko ni gake gashoboka ko papa gutorwa umuntu abibona. Izi nama zitwa Congregation Generale usanga abantu batazisobanukiwe, ari n'abazitaranya n'imiryango y'abihaye Imana kuri Congregation bitewe ko inyito ijya gusa, ariko ni iki mu by'ukuri kiba kirimo ro contenu, ikiba kigirwamo? Yenda nkurikije ibyo watubwiye ari bamwe, ariko na abakristo baba bakeneye kumenya ngo ni ibikira minsi yabaye iminsi hafi myinshi cyane mbere y'uko mutora na nyuma y'uko dushyinguye nyir'ubutungane Papa Francisco. Abakaridinari baba baturutse impande zose z'isi. Muri Afurika nabura muri Afurika turi abakaridinari 29, ariko abatora turi 18. Ubwo ni 17 batoye. Ubwo muri Amerika y'Amajyepfo, muri Amerika y'Amajyaruguru, muri Aziya, kugeza no mu Bushinwa na Cardinal Zen hambere yigeze gufungwa, ubundi nk'ikiriziya itotezwa, ariko yakoze uko ashoboye araza. Mu Burayi, muri biriya birwa byo mu nyanja ahitwa Tonga, ahitwa Papua Guinea, ahitwa za Myanmar, za hariya hegereye Ubushinwa, Mongolia, n'abari hano rero ku cyicaro. Ubwo rero aba ari umwanya mwiza wo guhana amakuru, kumenya uko kiliziya yifashe, iyo ugeze butuma uko rihagaze, ibibazo bihari, ari n'uburyo bwo kwereka papa mushya ubu turimo tutaramumenya, ariko tuvuga tuti turabwira papa turimo ko ibyihutirwa ari ibingibi, ku buryo umuntu akurikiye amakuru atangwa, umukandida ashobora kuba ati ngiye nkurikije uburemere bw'ibyihutirwa, ndumva baramutse bangira icyizere nabasaba kutabyemera. Ibyo nabyo birimo kuvuga ngo twese ni umusaraba, kandi nta wabyishoboza, nta n'uwakwihandagaza ngo avuge ko abishoboye. Nabyo biba birimo kumutegura, kuvuga ngo nyamuneka mu gihe abandi babonye ubifitiye ubushobozi wabafasha, ntabwo uvuga ngo ya ni umusaraba, kandi umusaraba wawe niwo uzagukiza. Ibyo rero byose kuri ubu kuva ku itariki 22 nibwo Congregation ya mbere, inama ya mbere yabaye, kuzageza kuri conclave ku itariki 7 buri munsi dukora inama. Ubwo urumva n'ibyumweru birenze 2. Nabyo rero haba harimo gutegura abantu kwitegura, vuga ngo Roho Mutagatifu amajwi yabo
ayaganishije kuri wowe, kuko byagorana cyane umuntu yanze. Nako twese ni ubutumwa, na padiri bamuha ubutumwa muri paruwasi runaka cyangwa inshingano runaka akavuga ati sinazishobora, ariko twemera twese yuko yiba Imana iyobora kiliziya, Roho Mutagatifu ayobora kiliziya, ikaza kugaragara ko ariko gushaka kwayo ko uhabwa ubwo butumwa, urabwakira. Na Yeremiya yaravuze ati kuko ntashoboye, ndi n'umwana, sinzi no kuvuga ubwo butumwa, ko hari abandusha bafite ubunararibonye kundusha, babaye butora Nyagasani. Toya, nagutoye nkuzi, utaranavuka mu nda ya nyoko nari nkuzi. Ubutumwa rero na papa ubu turimo tuba tumutegura. Yego. Nanone hari ikindi abakristu bari bibajije mu nkurikije ibiganiro twagiye dutanga, kuba ikintu cyitwa testama y'umupapa. Kuba Papa Francisco yaravuze ati nge nzashyingurwa muri Basilica Santa Maria Maggiore. Mu mitwe ya benshi, abantu benshi mu by'ukuri papa yabitangaje muri 2022, ndabyibuka tubikoraho n'ikiganiro, ariko wasanga abantu basa n'abatunguwe atari byo yenda bamenyereye. Mwebwe yenda ibyo bintu mwamubibona mute? Ese testama y'umupapa iyo ayikoze wenyine hari igihe abantu bashobora kuyijyaho kugira icyo bahindura cyangwa? Urumva ko umuntu witabye Imana twubaha icyifuzo cye, ko ntabwo aba hari ngo mube mwamubaza cyangwa se mube mwamusobanuza. Icyo yifuje nicyo tuba tugomba kumukorera, mu rukundo n'icyubahiro tuba tumugomba. Si we wa mbere, hari n'abandi bagiye basaba no muri Laterano, nawe wenyine ukinguye muri ya kiliziya nka Papa Leon wa 13 ari Laterano. Urumva rero nubwo bitari biherutse, hamenyerewe yuko bashyingurwa muri Bazilika ya Mutagatifu Petero, Bazilika nkuru. We yifuje hariya kubera ukuntu yakundaga Bikira Mariya n'iriya kiliziya, noneho by'umwihariko uko yajyaga mu rugendo mu butumwa hanze, yajyaga hariya kwiragiza umubyeyi Bikira Mariya, yagaruka akanyura hariya gushimira umubyeyi Bikira Mariya. Yagiye rero anabigaragaza kandi anabiduteguza, ntawe ari kurenga ku cyifuzo cye. Twavuga muri rusange ko mu gihe hari misa yo gushyingura Papa Francisco, uriya Kardinali Duwaye wanyu Batistare yagerageje kuvuga muri rusange ubutumwa, ariko namwe twagira ngo mutubwenda nk'umurage muri make, umurage Papa Francisco yasigiye kiliziya, cyangwa se ubutumwa bwa bundi bushobora kutureba by'umwihariko nk'abanyarwanda n'abandi bakurikira bumva ururimi rw'ikinyarwanda. Papa Francisco yari umuntu wari ufite ishyaka ryo kwamamaza ivanjiri, kandi akayamamaza n'ibyishimo nk'inkuru nziza. Igitabo cye cya mbere yanditse Evangelii Gaudium, ibyishimo by'ivanjiri, kandi koko yigishaga bikorana ibyishimo, kuko inkuru nziza itera ibyishimo. Inkuru nziza y'urukundo ni ibyishimo. Ikindi kandi yari umuntu ukunda abantu, akagira impuhwe bikomeye. Impuhwe, ubundi umuntu w'umunyacyubahiro ubona afite ukuntu yizigama. Papa Francisco ntabwo yizigamaga. Igihe abasudani bo mu majyepfo barwana, intambara barimo, abantu bagapfa kandi ari abavandimwe, igihugu kikibona ubwigenge, bagiwe ngo babere umuhuza, arabinginga ko ari abavandimwe bashyize hamwe,
kugeza aho yapfukamye akabasoma ibirenge. akabasoma ibirenge. Urabona papa kugira ngo akore ikimenyetso nk'icyo ni impuhwe zikomeye, kwicisha bugufi n'urukundo rw'abantu. Rero umuntu rero ukunda abantu bikomeye, bitugaragariza ivanjiri koko y'urukundo rwa kivandimwe nk'abana b'Imana. Twavuga ko nibyo koko uyu mupapa Francisco n'ahantu wasangaga rwose abantu cyane cyane abantu b'abakene. Iyo witegereje aux alentours ya Bazilika hari abakene benshi ku gihe cye. Urwo rukundo ntabwo rwose ni ubuhamya bukomeye. Reka ko uru rukundo yari afite rwatubera natwe umwanya wo kuruzirikana kugira ngo turwimike mu buzima bwacu nk'abemera nk'abakristo. Ubu ngubu rero hari ikibazo nakomojeho mu ntangiriro, yenda nari nagitangira ariko ubu nibwo cyaba cyiza. Papa amaze gushyingurwa, habaye noneho gutangira imihango nyirizina yo gutora uzamusimbura. Abakaridinari 133 amakuru twabaga turi kuyabona, ariko hari indahiro mwakoze muri iki gihe cya Congregation Generale. Uko abakaridinari bazaga niko barahiraga. Hari n'indi mwarahiye mukinjira muri Chapelle Sixtine mbere y'amatora. Nyeka ko ari nayo mpamvu tutihutiye kubasaba ikiganiro, kubera ko twabonaga yenda abantu abanyamakuru yenda navuga batamenyereye bya Kiliziya. Hari uburyo bashaka ko abakaridinari babaye interview ariko ukabona babahiseho barigendera bakabihorera rwose, ukabona hari amavideo yacicikanaga ku buryo nk'umuntu uzi bya Kiliziya ntabwo yirwaga asaba interview ariko wabonaga abantu na mikoro bihuta. Niki gishobora kutavugwa? Iriya ndahiro mu by'ukuri bikubiyemo iki? Ni indahiro ebyiri ziba zikubiyemo iki? Mu ndahiro y'inama rusange Congregation Generale naho ibivugirwamo ntabwo ari ibitangazwa mu binyamakuru. Ushinzwe itangazamakuru ashobora kugira icyo atangariza abanyamakuru cyangombwa, ariko hari ibyo adashobora kuvuga. Ubwo abakaridinari, abatora n'abadatora, ndetse n'abasekreteri, abasemura, abasekreteri nabo bakora indahiro. Hanyuma rero iyo bigeze muri conclave yo ni indahiro ikomeye, kuko iyo muri conclave bose barasohoka, hagasigara abakaridinari batora gusa. Nibo umusekreteri abumwe muri bo, nta zindi serivisi zizamo. Icyo gihe rero ibibera mu matora nta n'ibanga, ntabwo bivugwa. Ni ukuvuga ngo kugeza na n'ubu ngubu ntawamenya ibyabereye muretse kumenya papa wavuyemo gusa. Ntabwo ikizwi nuko agomba kugira amajwi bibiri bya gatatu. Uvuga ngo ku bakaridinari batora 133 agomba kugira amajwi 89. Nibyo, nta kuvuga ngo yabonye angahe cyangwa uriya. Buriya abanyamakuru kwa kundi nyine n'ubundi basanzwe banahimba iyo babishatse uzabibona babivuga, ariko uriya ntaho bihuriye n'ukuri, ni ibanga rikomeye. Impamvu tuvuga ko ntaho bihuriye n'ukuri ni uko urebye abanyamakuru mu by'ukuri hari uburyo hifashishijwe n'ubwenge buhimbano, ubwenge bukorano, intelligence artificielle. Mbere y'uko igihe mwari muri ziriya nama wasangaga hari abakaridinari rwose batondetswe, ariko mu batondetswe aho abantu b'abakristo nyuma bumvaga rwose nani no mavuga ati amatora ni roho mutagatifu rwose, nuko abashirwaga ku rutonde ntabwo nta numwe wabayemo papa, ku buryo icyo kintu cyatunguye isi, basa naho batakarijwe icyizere bavugaga ibyo byose. Buriya dutangira dukora tujya mu nama za congregation, abakaridinari benshi bari bacumbitse muri Santa Marita, isanzwe ari icumbi ry'abakaridinari.
ariko kongorave igiye gutangira kuva ku itariki ya mbere twese badusabye kuvamo, ab'umutekano bajyamo bafunga ibintu byose ku buryo nta n'amadirishya, nta kamera yo hanze yafotora cyangwa se ibyuma bifata amajwi, bagapima iba nta kintu cyose kijyanye n'itumanaho bagikuramo, za televiziyo, za radiyo, noneho natwe za mobile, telefone za kamera, za ikintu cyose cy'itumanaho, yewe kugeza no kuri ya masaha afite telefoni cyangwa se afata amajwi, byose turabitanga, birafungwa, ku buryo muri conclave twabaga tuvugana na Roho Mutagatifu, tuvugana n'Imana, natwe hagati yacu nta wundi muntu tuvugana. Naho dufatira amafunguro, abakora muri Santa Marita nabo babaga barahiye, ariko ubwo ni ukurahira kubera wenda nk'icyamugwa mu matwi cyangwa se agize icyo abona wenda nka note z'umuntu. Ariya majwi Eminence, hari kuri kaminuza y'abayezuwiti igihe hari kuba conclave, batangaje bashyize ku mugaragaro amatora ya papa yo mu 1700 na yenda sinibuka neza uwo mupapa, ariko berekana, yenda ndi kubaza kugira ngo umenye uko bigenda, bexpose berekana uburyo rwose umuntu ashobora gutangira icyo gihe wabaye papa. Yatangiye yari afite ijwi rimwe, arazamuka, bukeye bwawo abona 0, undi munsi abona nk'5, nyuma yaho hari undi ufite nka 30, biragenda biratutumba. Umunsi umwe nyuma amatora yabaye amezi 2, nyuma y'amezi 2 ahita aba papa, ku buryo ari amatora ibyayo kugira ngo niryari amajwi noneho ibyabaye bishobora kujya habona. Nkeka ko yenda ese n'igihe abiki gihe tutakiriho, kuko urumva hari hashize imyaka myinshi, muri 1700 kaminuza yabishize habona, abanyeshuri bose ya archive turayitegereza, tubona uko buryo bikorwa. Niryari ubundi archive za Vatikani? Ntabwo nzi niba yariyo cyangwa se no kureba, kuko kera hagiye habaho ibibazo. Hari n'igihe conclave yigeze kumara imyaka 3, imyaka hafi imyaka 3, ariko nyine urumva y'amatora hajemo no gushyiramo abo hanze. Icyo gihe hari igihe n'abanyabubasha bo hanze, abami n'ibikomangoma byashyiraga igitutu ku bantu, nyine ugasanga bibangamiye ubwisanzure n'uburyo Imana na Roho Mutagatifu bakora. Niyo mpamvu rero hariya bari gusenga cyane, turasengaga rwose ku buryo twabaga tuvuga misa, amasengesho aherekeza umunsi, ya mu gitondo, ya saa 3, ya saa 6, ya saa 9, ya nimugoroba. Saa 9 twabaga tutaragaruka, ariko nukubwira, ndetse no mu matora ubwayo n'umuntu yabaga asenga ku giti cye. Kandi muri conclave wumva amasengesho y'abakristo ku isi yose badusabira, ukumva imbaraga z'isengesho, ukumva koko Roho Mutagatifu, ku buryo rero n'ibivuye mu matora ubona ijwi n'urumuri Roho Mutagatifu arimo kwerekezamo. Kandi rero nk'uko babivugaga, ikimenyimenyi ugasanga ya mibare y'abantu hanze babaraga bati kanaka niwe uzatorwa ndetse azabona amajwi menshi, ugasanga ntaho bihuriye. Haje umuntu utari mu bo batekerezaga. Nkurikije ibyo muvuze Eminence, ndumva hashubijwe n'abibazaga bati, ndumva no kuri Pakis TV twarigeze gukora interview babimbaza bati ese ko biri kuvugwa ko ayo matora hari
abaperezida bashobora kuba bari inyuma, perezida w'Ubufaransa, perezida wa Amerika, ndumva nkurikije ibyo mwavuze nta muntu ushobora edayiri na rezilita n'icyavuyemo cyarigaragaje, ariko nta muntu ushobora kwinjira ari amatora, nta muntu ushobora kwinjira amatora. Niyo mpamvu y'iryo banga rikomeye no kugira ngo habeho ubwisanzure n'ubwigenge, abantu basenga, tuyoborwa n'Imana gusa. None Remenance, ubu ngubu ni ubwa mbere mwari mwinjiye muri Chapelle Sixtine gutora papa, uko twabibonye mu binyamakuru mu Rwanda byabaye ibyishimo byinshi, tuvuga tuti nibura twabera dore u Rwanda tugira Imana, tubonye umuntu nibura w'umunyarwanda utoye papa. Ni ibintu bikomeye, ni ibintu byishimo byinshi. Enda navuga uyu munsi mwabyakiriye mute kubona iyo neza y'Imana, kuba umwe mu batora umusimburo wa Petero, mwumvise mu mutima wanyu nk'umuntu, mwabyakiriye mute? Ni ibyishimo bikomeye dushimira Imana, kuko Imana ukuntu yayoboye Papa Francisco, yari umuntu nyine mu ntego ye, muri rwa rukundo rw'abantu n'impuhwe, cyane cyane abaciye bugufi, yashaka kugera mu nkengero z'isi yose. Ubundi kera mbere hari ibihugu, hari za diyosezi zikomeye, bikaba bizwi ko arikepiskopi wayo ari bube aba karidinali. Ariko Papa Francisco yagiye atekereza ku bihugu bito bya kure. Ni muri urwo rwego nakubwiraga, nka kubona nk'u Rwanda, ni igihugu gitoya muri Afurika ariko gifite, akavuga ati reka naho mashyire karidinali. Luxembourg ni agahugu gatoya, karidinali. Mu birwa bya Pacifique, Tonga hariyo karidinali. Papua Guinea, Mongolia, muri bihugu by'Abarabu bya za Maroc, abakirisitu babona imbarwa ari karidinali. Algeria, ubwo rero ni muri urwo rwego bishimishije kugira ngo natwe nk'igihugu gitoya kikiri gito, mu mwaka dufite imyaka 125 y'ubukirisitu, mu gihe hano babara imyaka 2025. Urumva rero byari ibyishimo, ariko kandi no gushimira Imana uko mu Rwanda natwe twagiye mu ruhando rw'amahanga gutora umuyobozi wa Kiliziya ku isi, papa. Mu kuba nk'uko mwarondoye hirya no hino, rwose ni ubudasa, ni ikintu Papa Francisco yakoze cyane, mu gihe byari bimenyerewe ko abakaridinali benshi ari abo ku mugabane w'Uburayi, ariko mu matora wasangaga abantu bavuga bati ese aba bantu baraziranye? Ati ubundi amatora ashobora kuba ko yatindaga abantu baturuka mu Burayi benshi, 2/3 abakaridinali benshi ari abanyaburayi. Uyu munsi kuba papa yarazanye abakaridino baturutse hirya no hino ku isi, aho baraziranye, ntibizagorana. Navuga ko kumenyana, ubusanga yenda tuvuge nk'abapadiri muri diyosezi bafite nk'urubuga, tuvuge urugero rwa WhatsApp, bahuriraho bagasangira amakuru muri diyosezi. Noneho yenda sinzi niba abepiskopi namwe nk'umuyobozi w'inama y'episkopi gatolika mu Rwanda muba mufite nk'urubuga rwanyu muhuriraho kugira ngo muhane amakuru mu madiyosezi yanyu, musange nk'ubuyobozi. Aha nk'abakaridino, kugira ngo uwo muco wo kumenyana, wo gusangira ubutumwa, mu bigenza muti? Ubusanzwe itumanaho muri iki gihe cyacu riradufasha, bituma abantu, isi yabaye umudugudu. Yego, kubera itumanaho. Nk'ubu nyine ntabwo ari urubaga, ariko amakuru y'abakaridinali, uriya mukaridinali ukuriye duwaye aratwandikira, witabye Imana tukamusabira. Abahawe ubukaridinali tuza mu muhango kubaha ubukaridinali. Ikindi kandi
nuko nyine ubu ngubu kubera itumanaho umuntu amakuru ushatse kumenya ku muntu uhita uyabona ako kanya. N'iriya nama rero imwe mu ntego zayo kwari no kumenyana, yego, kwari no kumenyana ku buryo twabaga dufite umwirondoro wa buri umwe, iminsi twamaranye mu nama, gutega amatwi abantu bungurana ibitekerezo, buri muntu ahabwa ijambo, gusangira tuganira, wumva ubunararibonye n'ubuhanga bunyuranye mu karuhuko, biriya nabyo bikongera kurushaho kumenyana. Iriya nama rero nayo iri mu bibazo ikemura. reka noneho tugire icyo tubabaza mudukundiye kuri Papa Leoni wa 14 yaratowe. Hari ibyo tubona muri kiliziya z'i Burayi, abakristo b'i Burayi, twavuga nk'uko mumaze kubikomozaho mu myaka 2025 bakiriye inkuru nziza, ubu usanga bameze nk'uko twavuga wa mwana ukuze, wakwitegereza yenda na kiliziya zimaze imyaka 125 ukabona hari bimwe baba batarasobanukirwa. Ibyo twabibonye cyane cyane iyo turi gusobanura ubuzima bwa Roma, tuzenguruka kiliziya zitandukanye nk'umurongo kugira ngo tugerageze gusangiza abakristu ibibera hano i Roma. Noneho hari ikintu muri kiliziya kigenda kivugwa, le conservateur, no kwa ngo abari ku mahame, akaba ari moderniste abari hagati, akaba na progressiste. Ubwo nagira ngo yenda mumbwire, ese ibyo ngibyo abantu baba bavuga hanze mwabivugaho iki? Abakristo mwabwira iki? Uyu papa ni umuntu ufite ubunararibonye. Mbere na mbere navuga ko ari umuntu ufite ishyaka ryo kwamamaza ivanjiri, kubera ko ikibazo gikomeye mu kiliziya ubu ngubu ni ikibazo cy'ukwemera. Hano kugenda gukendera paruwase ugasanga nta bakristo bakirimo, seminari, monasteri, ibigo by'abihaye Imana. Ni ikintu afite ku mutima kugira ngo ivanjiri yongere kubyutsa ukwemera. N'iwacu rero abantu barakira ukwemera, bafite inyota y'Imana, ariko nanone ivanjiri ntabwo iracengera ku buryo aba ari iyobora abantu n'ikimenyimenyi kugira ngo bashobore kubana kivandimwe mu mahoro. Buriya iyo hari umwiryane, iyo hari intambara, iyo hari ubwicanyi, biba bigaragaza ko ya vanjiri nubwo yakiriwe imeze nka za mbuto zaguye mu mahwa cyangwa se zaguye ku gataka k'urutare, izuba ryaza zikuma, cyangwa se mu mahwa zakura zikagwingira kubera amahwa. Bikenewe kugira ngo ivanjiri n'iwacu nayo ukwemera kurusheho gushinga imizi. Rero hari kogeza ivanjiri hose ku isi birakenewe. Papa rero ni wa 14 rero akaba ari umuntu ufite ubunararibonye kandi uzi kiliziya ku isi hose. Yavukiye muri Amerika, akora ubutumwa imyaka myinshi muri Amerika y'Amajyepfo. Amerika y'Amajyepfo niwo mugabane w'isi ufite abakristo gatolika benshi kugeza ubu ngubu. Twamubonye no muri Afurika ku mafoto atandukanye bigamije Kenya. Noneho rero kuba yari umumisiyoneri wo mu Bagustiniyani, abo mukuru wabo agenda ku isi aho bakora hose. Ni uko nguko yagiye yasuye Afurika inshuro nyinshi, Kenya cyane cyane, Tanzania, Congo, ubwo ni ukuvuga aho duturanye. Noneho nk'ubu ngubu mu kwezi kwa 12 k'umwaka ushize yari ari Nairobi aje guha umugisha kiliziya y'Abagustiniyani. Ni urugero. Arangije rero ubwo butumwa aba umuyobozi w'ibiro bya papa bishinzwe abepiskopi, gushyiraho abepiskopi,
kwiga ibibazo by'abepiskopi no kubikemura. Ibyo rero bigatuma amenya kiliziya uko iteye hose. Yaje rero ari umuntu ufite ubunararibonye ariko kandi uzi n'uko isi ubu ngubu iteye, binagaragarira ku izina yahisemo. Papa Leoni duheruka, Leoni wa 13, yaje igihe inganda zari zitangiye, impinduramatwara mu bukungu na politike, inganda zitangiye. Ubundi kera abantu babaga ari abahinzi n'aborozi, abandi ari abami n'ibikomangoma, aribwo sosiyete ari uko iteye. Inganda zije hazamo abandi, ikindi cyiciro cy'abantu b'abakungu. Iyo umuntu afite ubukungu aba afite n'ububasha cy'abacuruzi n'abanyenganda, ari izindi mbaraga. Noneho abacuruzi n'abanyenganda bagakira, bungukira ku bakene, ubukene, abakire bagakira cyane, n'abakene bakarushaho gukena. Noneho icyuho kiri hagati y'abakire n'abakene kikagenda kiba kinini. Ibyo rero bituma n'imibanire itaba myiza, ari nabyo biteza n'amakimbirane ndetse n'intambara. bavuga ko ari byo akenshi yagarutseho muri ya encyclique yitwa Rerum Novarum. Rerum Novarum nyine niwe watangiye inyigisho mbonezamubano za kiliziya, kubera ko ibintu byari bitangiye guhinduka, bitakiri bya rubanda, umwami n'ibikomangoma. Noneho rero ubu ngubu yahisemo iryo zina kubera yuko avuga ati muri iki gihe naho hari impinduramatwara iri mu guterwa n'ubwenge buhimbano, ikoranabuhanga, ku buryo abari mu ikoranabuhanga barihuta cyane. Hari abantu bakiga gusoma no kwandika cyangwa bataramenya no gusoma, abandi bakaba bageze mu ikoranabuhanga rihanitse. Ni nk'uko umuntu aba agendera mu ndege undi agenda ku maguru. Ukabona rero ko afite ishusho rusange y'ibibazo by'isi n'ubuzima bw'abantu, noneho gushaka ukuntu ivanjiri yaba urumuri kugira ngo ibyiza ikoranabuhanga rigezeho bibe byafasha, byatuma n'abakene bagira ubuzima bwiza kurushaho. Nyaka ko ibyo muvuze dusoza, ejo bundi kuwa mbere Papa Leoni wa 14 yahuye n'abanyamakuru bose bashoboye gutangaza iby'urupfu rwa Papa Francisco ndetse na conclave. Ariko hari umwe mu murongo, kuko ibyo muvuze nahise mbitekereza, umwe mu murongo wakoresheje video, ariko bakoresha ubwenge buhimbano bukorano, bafata video yo kuwa mbere berekana ko ari gusubiza, bafata n'andi magambo bayitirira perezida wa Burkina Faso, berekana ko ari kumusubiza. Video y'iminota 30 ku buryo mu masaha nka 20 yari imaze kurebwa ibihumbi birenze 300, batanga commentaire nyinshi cyane bavuga ati Papa rwose, ku buryo ku bakristo bacu ubona, ku bakristo ubona bakeneye koko kugenda basobanukirwa kurushaho, na ubundi n'imbuga nkoranyambaga zigenda zibiba rimwe na rimwe icyo twavuga na nk'urwango rahene. Tukaba tunashima n'abara butumwa bugenewe abanyamakuru mwatangaje mu minsi yashize, nabanyeka ko muzagenda murushaho mufashijwe na Roho Mutagatifu na Papa nk'uko bivuga. Hakenewe icyo kintu cyo kumurikira abakristo, kwiterambere riri kwihuta cyane, ariko nkeka ko ibyo abakristo bakonsoma rimwe na rimwe hakabura icyo bita critique cyangwa se media literacy, kwigishwa uburyo kuvumbura, gushishoza bimeze gute, ubusanga benshi batwara ibitari byo. Abanyeka rwose ko icyo kintu gikenewe imbaraga. Nkabangira ngo rero tubashimire kubw'uyu mwanya mwatugeneye, keretse niba hari ubundi butumwa mwumva mwatanga, tukaba tubashimiye cyane. Utubona atanga nubwo gushimira abakristo ko baduherekeje mu masengesho,
urukundo rukomeye rwa kiliziya, ndetse amasengesho yabo niyo dukesha kuba dufite papa uzadufasha muri iki gihe. Nshuti rero bavandimwe bakunzi bacu, turabashimiye kuba mwashoboye kudukurikira kuri uyu murongo. Nyagasana akomeza abarinde kandi buhoro buhoro mukomeze mwumve ijwi rya kiliziya, ubutumwa dufashijwe na Roho Mutagatifu, dukomeje kumva ijwi ry'abashumba bacu, dukomeze dukataze tujye mbere. Imana mwese ibarinde. Padiri Dominique, i Roma. Murakoze.